arakora ibikomeye. Haleluya, arakora ibikomeye. Nta kintu na kimwe kitamushobokera, arakora ibikomeye. Haleluya, arakora ibikomeye. Umwami mwiza arakora bikomeye. Mukiza wanjye nta kintu na kimwe kitamushobokera, arakora ibikomeye. Haleluya. Umwami ashimwe. Mwaramutse niyo. Yesu arakora ibikomeye, ari gukora ibikomeye n'ibyoroheje. Hose arahari, mu byo tubona ko bidukomereye arimo. Ngiyo mwaramutse. Yesu arakora ibikomeye uyu munsi. Yesu agukorere igitangaza gikomeye, nta na kimwe kitamushobokera. Handi ubona hakomeye, harekurire Yesu agira icyo abikozeho. Ngiyo mwaramutse. Yesu arakora ibikomeye. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 8. Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 8. Ndi Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo, ni ku Umwami Imana ivuga, iriho kandi yahozeho, kandi izahoraho, ari nayo ishobora byose. Amen. Amen. Ndi Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo, ni ku Umwami Imana ivuga, kandi iriho yahozeho, kandi izahoraho, ari ishobora byose. Imana ishobora byose, El Shaddai. Haleluya. Twatangiye indirimbo tuvuga ngo arakora ibikomeye. El Shaddai akora ibikomeye kuko ashobora byose, ibyo bidukomereye arabikora. Ni Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Alufa itangiriro, Omega iherezo. Haleluya. Nuvuga ngo Uwiteka yatangiye ikintu aragisohoza, yagize icyo akora aragisohoza. Ni Alufa na Omega. Iri jambo rigumye kumfasha, iri jambo rigumye kunyuzura. Reka turisengeremo muri uyu mwanya, muri iki gitondo cyacu turisengeremo muri uyu munsi wacu. Reka tubwire Alufa kandi tubwire uyu Omega. Niwe Alufa akaba ari nawe Omega, ariwe Mana ishobora byose. Reka tumubwire, mubwire icyo ushaka. Mubwire Alufa nitangirire. Niba hari ibintu ushaka gutangiza, bwira Alufa, niwe utangiza ibintu. Kandi niba hari ibyo ushaka ko birangira, bisozwa, bishyiraho iherezo, bwira Omega. Omega aya ni amazina y'Imana. Haleluya. Ni El Shaddai. Niba hari ibyo ushaka gutangira akanabisoza, bwira Alufa na Omega. Ni Imana imwe, arabitangira aranabisohoza. Umwami ashimwe. Ndagushimiye Mana. Uri mwiza, uri mwiza Yesu. Uri mwiza Papa. Uri mwiza gitare cyanjye. Uri mwiza Mwami w'amahoro. Uri mwiza. Uri mwiza Mwami. Haleluya. Haleluya. Uri mwiza Mana. Uri mwiza mu gitondo. Uri Alufa na Omega, udutangirira umunsi Alufa ndetse ukanawusoza. Omega we ushimwe. Alufa ushimwe kudutangiriye umunsi, duhaye umunsi, utangije umunsi mushyashya ku buzima bwacu. Reka bari kutangiza ibishya Mwami. Reka bari kutangiza uko ukora bya bindi twabonaga ko bidukomereye. Reka bari kutangiza imishinga mishya kuri twe Mwami. Reka bari kutangiza isohozwa ry'amasezerano yacu. Reka bari kutangiza mu mitwe yacu ibitekerezo bishya. Reka bari kutangiza mu buzima bwacu gahunda nshyashya na porogaramu nshyashya Mwami. We Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Hari ibyo watangiza ukanabisoza, hari ibyo twatangiye natwe ubwacu Mwami, ariko dushyizemo
Alufa, hari ibyo tubona iherezo ribuze, hari ibyo tubona binaneye byigize kagarara, dusizemo Mwami Omega. Omega niwe tujyanye, bishyirweho iherezo, intambara ziturwanya igihe zishyirweho iherezo, ibigeragezo byari byaradutsikamiye. Turakwizeye Yesu muri uku kwezi ko kwizera, ko twamenye neza yuko utizera atakunezeza. Turakwizeye mu bugingo bwacu, ibyari byaradutsikamiye bishyirweho iherezo mu mwuka wacu Mwami. Ibyari byaradutsikamiye bishyirweho iherezo, ibyari byaradufatiye imiryango mpiri bishyirweho iherezo, ibyari byaratwunamitse bishyirweho iherezo, ibyatunanizaga bishyirweho iherezo, ibyaturushaga bishyirweho iherezo. Haleluya, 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 haleluya. Icyubahiro ni icyawe Mwami, icyubahiro kibi cyawe Yesu, icyubahiro kibi cyawe Papa, icyubahiro kibi cyawe Alufa na Omega, icyubahiro kibi cyawe turwanirira mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Umwami ahimbazwe. Natuye kuri uyu munsi Alufa, natuye kuri uyu munsi ho Omega, natuye kuri uyu munsi ko Uwiteka kugira ibyo utangije buri saha y'uyu munsi, ugira ibyo utangijemo mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu misengere yacu Mwami. Udutangiza ubumenyi bwo gusenga bundi bushyashya mu mikorere yacu Mwami, udutangiza ibindi birere byo kwizera bundi bushyashya mu myicarire yacu, mu migenzereze yacu, mu mihagurukire yacu. Twongere dutangiza ibyo kwizera. Humura mu biganza byacu, humura mu buzima bwacu, humura Data. Haleluya. Turagushimiye Papa, turagushimiye gitare cyacu. Haleluya. Mwami himbazwa. Nyemerera uganze uvuge turumva, utangiza impano nshya hagati muri twe Mwami, utangiza amateka mashya muri iyi gusenga mu gitondo. Wongera udutangize bundi bushyashya, dusukemo imbaraga n'amavuta bishyashya. Tangiza ibyiringiro bishya muri twe, tangiza Mwami ibindi bihe bishya muri twe Mwami. Suka imbaraga zo gutangira ibitekerezo twari dufite, tubitangire. Amaproje yari muri twe yongera atangire bundi bushya mu izina rya Yesu. Byari byaranze kurangira bisozwe nawe Omega. Omega niwe turambitsemo mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, ndagushimiye Data. Cyubahiro n'ikuzo bibi byawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Ndakwibutsa gusangiza abandi, kandi niba ari ubwa mbere ukore subscribe. Shalom.